Eriking Maris. Ariko chérie, ko muri izi minsi uri kunyirengagiza, byagenze ute? Toka se wanjye, gera wowe ugenda wihana mu rugo ngo naryamanye nawe, nta n'isoni. Arote urarenze. Niba ndenze se wandenguye? Ese papa, kubera icyo Abakatolike batora papa ntibatore mama? Humura, ubutaha bazatora nyoko. Sandrine yanyanze, ngiye kwiyahura we. None se gisa ko mbona imigozi yo kwiyahura wayishyize mu maboko? Sha, mu ijosi yahita inyica. Akakunyaro. Reka kunyara. Nyine. Wambwiye se nkaza nkakunyara? Ntabwo byakunda. Kubera iki? Nta kwinyarira. Kandi ariho byaba byiza nkagushyiramo neza nyine. Uri kure. Ndi kure? Wambwiye se nkayishyiramo ukareba ko ndi kure? Uri. Bantu mumamagara nijoro, mumenye yuko mbana n'ababyeyi mu nzu. Umunsi uzambwira ngo "I love you", nkakubwira ngo "amena", uramenye utazabitinda. Kaze neza muri Afurika, aho umuntu ashobora gupfa yishwe n'inzara, ariko ku kiriyo cyiwe bagateka. God have mercy upon us.